Ya Tour du Rwanda, Bigoga, byarangiye. Nibyo rero, ni Jurgen Zomermaand ugeze hano rwose, ukinira ikipe ya Picnic, wamaze no kubasiga kuko yafashe umwanzuro hakiri kare cyane, akaba aje gusoza rero hano mu karere ka Rusizi. Jurgen Zomermaand, umusore w'imyaka 20 ugeze mu karere ka Rusizi, ariteguye, ashyize rinete inyuma, ari kwihanagura, arashaka ngo aserebure muri manière kuko yabikoreye. Afata maquillage, afata ka poudre, akisiga kugira ngo aze gufata ifoto ikwiye neza. Zomermaand, Amsterdam baragutegereje, Zara baragutegereje, Ajax, PSV Eindhoven na za FC Twente baragutegereje, abo bose baragutegereje kugira ngo bikunde. Ayubura amaso, avuga ngo ntabwo tuzakomeza gutegereza. Zomermaand abwira Abahorandi ko batazategereza igihe kinini, bati uru Rwanda narwo ni urwacu, dufitemo ambasade. Gefeliciteerd Zomermaand Jurgen, umusore wavutse tariki ya 13 ukwezi kwa kabiri umwaka wa 2006. Reba ibyishimo byo kurangiza, one, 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 two. Avuga ati twabikoreye, ari nako avuga ati dore maillot jaune araje. Enoke byamugendekeye gute? Ari no kumenyetera afata umwanya wa gatanu. Enoke Mulubrhan ahangaha, Enoke n'umwanya wanze gusa, ba Eritrea baje. Reba yaje hariya, yitwa Niyonkuru Samuel, maillot jaune baje kudefanda, arimo arwana amasegonda kugira ngo arekore amasegonda bamusigaga. Niyonkuru Samuel nawe ahita atambuka ku murongo. Reka turebe rero, dore abandi bari kudefandana. Maillot jaune Paul Marty aza ashaka amasegonda, agomba kunyuginga kugira ngo arebe amasegonda yo gukuramo kugira ngo atavamo. Paul Marty agera hano, arimo arashinyiriza. Tour du Rwanda yatangiye, Paul Marty. Gefeliciteerd Jurgen Zomermaand, nababwira ko akuri umusore wavutse ku itariki ya 13 ukwezi kwa kabiri 2006. Uyu ni Umuhorandi ufite ibiro 67, afite indeshyo ya indeshyo ya metero 1 na santimetero 90. Yavukiye mu gace ka Franeleke. Yegukanye étape ya gatatu ya Tour du Rwanda 2026, yahagurukiye mu karere ka Huye, isorezwa mu karere ka Rusizi. Twavuye mu majyepfo y'u Rwanda, dusoreza mu burengerazuba, mujyi wa Kamembe. Tour du Rwanda 2026 official iratangiye kuri uyu munsi. Dukoze imisozi itandatu, sprint ebyiri. Félicitations ku Muhorandi, iyarukaga kera mu mwaka wa 2009. Harimo amasegonda 11 Paul Marty yasigaga. Ese yaba amasegonda 11 avuyemo, tukaba tugiye guhindura umwenda wa maillot jaune, tukaba undi muntu wa gatatu wa iyi Tour du Rwanda irakomeye. Tour du Rwanda irakomeye cyane, kandi Tour du Rwanda iraryoshye, Kayishema, kuko Rusizi, murakoze cyane. Rusizi, Kamembe, mwakoze cyane, kandi muze kwakira ababagannye, serivisi nziza inoze nk'ibisanzwe ku Banyarwanda. Imyaka Aka kantu se navuze ka gefelisi icyo gasobanura, nateguye we, attention. Nguwo rero Jurgen Zomermaand umaze kwegukana étape ya gatatu ya Tour du Rwanda, yiteguye. Ubwo Umuhorandi yatwaga étape ya Tour du Rwanda, uyu muhungu yari acyambara pampers, yari afite imyaka 2, ariko aravuze ati reka nkwereke ko mu by'ukuri byaba. Ubu ni nkaho uyu ni umuhungu watsinze étape atwaye imyaka 17 yo gutegereza. Nibyo rero, félicitations cyane. Mwongera nkagira nti mu rurimi rw'Igihorandi bagira bati gefeliciteerd kuri Jurgen Zomermaand. Ntegereje ubutumwa bwa ambasade. Christian, rero Zomermaand Jurgen amaze kwegukana étape ya gatatu, Huye Rusizi. Kuko icyo cyapa nta kindi maillot jaune. Murakoze cyane. Rwanda irashima byimazeyo. Icyo bereka, icyo bita umusozi rero, hagenda haza umwe umwe, kubera ko nta ahangaha umuntu arimenya, wakibura ugapfa. Ari nako rero twakira abandi bakinnyi. Ndabona abakinnyi y'ikipe ya Movistar, ndabona umukinnyi w'ikipe ya Bike Aid yo mu gihugu cy'Ubudage. Reba ukuntu abahungu babaye, reba ku matako yabo ukuntu babize icyuya, reba uko barwanya intambara, barwanye n'imisozi, barwanye na Nyungwe, ariko mwaryohewe kuko kugira ngo igare iyo isiganwa ry'igare riri kuba aha hantu hagoye. Merhawi Kudus n'umwambaro w'umukinnyi w'umunyafurika mwiza rero bakaba aseseka. Ngaha twakira Uwiduhaye Mike muri Benediction Ban Africa.